Mwiherero w'imisine waruhuje abayobozi b'uturere bungirije wasojwe basabwa kubaka imikoranire igamije guteza imbere imibereho myiza abaturage kuko aribo bakorera bakaba babisabwiye na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ubwo hasozwaga aya mahugurwa yaberaga mu karere ka Bugesera Kwizera John Patrick yari atubereye Mwiherero waruhuje abayobozi b'uturere bungirije uko ari 63 ushoje hafatwa imyanzuro irimo kugirana imikoranire n'abafatanyabikorwa guhanahana amakuru hagati y'abayobozi ku bikorerwa mu karere imishinga y'ibikorwa remezo ibera mu turere kuyigira iyabo kwita ku bibazo by'abaturage n'ibindi abandi bamwe mu bayobozi bungirije b'uturere bavuga ko batahanye impamba izabafasha kuzuza inshingano zabo muri iyi ntama tumazemo iminsi igera kuri ine dutahanye impamba ifatika cyane cyane ku bijyanye n'uburyo tugomba kwitaho umuturage dufatanije twembi ngira ngo mwabibonye twari dufite abari barayitabiriye bagizwe na ba vice mayor bashinzwe imibereho myiza y'abaturage ndetse na ba vice mayor bashinzwe iterambere ry'ubukungu twarebeye hamwe rero uburyo dushobora kuzuzanya mu nshingano zacu za buri munsi kugira ngo tubashe guteza imbere umuturage tumuvana aho hari tugira aho tumugeze dufatanije twembi ntitwumve ko ari inshingano z'umwe cyangwa undi ahubwo tukumva ko ari uruhare rwacu twembi kugira ngo tugire icyo dukora ku muturage kandi tumuteze imbere imikoranire yaba mu mwigenamigambi ry'akarere imikoranire yaba mu gukurikirana serivisi zitandukanye zihabwa abaturage imikoranire yaba mu gukemura ibibazo by'abaturage no kwihutisha imitangire ya serivisi ariko noneho tunibanda kuri gahunda z'igihugu n'igenamigambi y'igihugu ryihaye nka gahunda ya NST1 gahunda ya Vision 2050 twisuzuma tureba se tugeze hehe hakorwa iki kugira ngo abayobozi b'uturere bungirije barusheho gufatanya banoze inshingano Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney asaba abayobozi b'uturere bungirije gushyira umuturage ku isonga mu byo bakora byose iyo batapangiye hamwe umwe atanga akazi wagomba guhemba ntahembe abantu babonye akazi ariko ntibahembwa kubera ko ushinzwe iby'amafaranga arumva arebwa n'iby'amafaranga ushinzwe ibya social arumva arebwa n'ibyo gushakira imibereho myiza y'abaturage rero twabazanye kugira ngo bagire ubwo bufatanye inama kenshi zagiye ziba zigaragaza ko abaturage tubahoza mu nama nyinshi ndetse usibye n'ibyo by'abaturage kubahoza mu nama n'abayobozi kuba bari mu nama abaturage bakaza kubashaka ntibabone byagaragaye ko hari inama ziba buri munsi mu gitondo zigatangira kare abaturage bakazinduka baza ku biro bagasanga abayobozi bari mu nama bikagera saa 3 saa 4 saa 5 kandi abaturage bazindutse basize akazi kabo twasabye rero ko izo nama kuva ubu ngubu mu turere n'intara babyumvikana n'inzego zindi dufatanya izo nama zikakorwa nyuma ya saa 6 y'amasaha abaturage baba bataje gushaka serivisi ku kazi kandi birashoboka ikindi twaganiye ku bijyanye n'inama twumvikanye n'abayobozi b'inzego z'ibanze cyane cyane abegera abaturage ko badakwiriye kujya basiga abaturage bahaye gahunda zabo ngo bagiye mu nama yatunguranye yatumijwe ku karere niba umuyobozi w'umurenge yarabwiye abantu ko bazasezerana abaturage baje gusezerana bavuye iwabo abandi bavuye hirya no hino baje gushyigikira abakwe n'abageni mu muhango wo gusezerana mu kanya ngo habaye inama ya ministre Gitifu yataye abaturage bagomba gusezerana agiye mu nama ya ministre ntabwo ari byo Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu kandi yasabye abayobozi b'uturere bungirije gushyira imbaraga mu kurwanya isuri kwita ku isuku no kwita ku bibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage Kwizera John Patrick mu karere ka Bugesera